Ubwo noneho tuhakurikizaho ipusi yo mu nzu n'iyo hanze ntabwo ari kimwe. Au, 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 au. Iyo ni iyahe? Iyo niyo mu nzu. Hanyuma icyo hanze cya rutura, igituro. Au, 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 au. Hanyuma ihene yasusurutse n'ishwe n'imbeho ntabwo ari kimwe. Iyishwe n'imbeho. Tugakurikizaho ikintu bita umusambi. Au, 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 au. Tugakurikizaho ikintu bita uruhinja rwavutse uwo munsi rwo kuri Noheli. Hanyuma tugakurikizaho ikivugo cy'inyana na nyina z'abazina Kagame. Ikivugo cya Bakame: umuhungu muto nimuzira guhunga ubugabo si ubunini. Tunturo bikira ku rubaga rutangwa ryo gutera mutima cyo tangwa namutunga ibishongore by'amaferi Jean Paul, Jean Paul Jacques, umwana w'imvange. Hari akabonye kwa Perezida wa Repubulika, nzanywa no ku mata y'inka mama we. Tiyemandwa yemandwa zaraye murambi warambi abonye ngira nagendwa kajayijayija agacuba kumurinza agatera rugweragwera ngwino nkurage ndagiye. Tiyazanye igicuba cy'amata yiyangiye rwarashaka muzirazuba mujyanye mpangurore ish ish yegeza hino sha ish ish ish. Iyo ni inyana. Noneho nyina itaye yegeza hino sha wa mushumba we. Ish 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 ish. Iyo ni nyina. Noneho tugakurikizaho imbwa zo mu Kiyovu zahaze n'izashonje. Harabanza iyo kwa Bernard Makuza yahaze cyane, ngiyo. Iyo ni imurarira igipangu cye. Noneho iyashonje yaba ngaba bari guseriva ibirayi yamanjire patate bijumba barimo bakamba mbiri ba bodaboda, regarde comme ça, ngiyo.